Muri iki gihe kuri ubu akarere ka Rubavu kari mu kato mu rwego rwo kwirinda no gukumira icyorezo cya COVID-19 nyuma y'uko hagaragaye abantu bambukiranya imipaka. Bamwe abacuruzi bakora mu kagari ka Byaha umurenge wa Rubavu akarere ka Rubavu baravuga ko ubucuruzi bwasubiye inyuma cyane nyuma y'uko aka karere ka Rubavu katari kujyana ubuhahirane n'utundi turere kandi bakaba batari no kugirana ubuhahirane na Kongo kuko ngo mbere bagiraga umubare munini w'ibicuruzwa byoherezwayo none kuri ubu bakaba bari mu gihombo gikomeye mu gihe urujya n'uruza rwahagaze. Ubucuruzi bwarapfuye, nta mukiriye, abakiriya barabuze, abaturage barakenye. Urebye tugeranije n'ubuzima twari dusanzwemo ibiseki bitwa COVID-19 itari yaza, ngo ni ukuvuga ngo ubuzima bwa ibintu byarahindutse. Abakiriya babuze kugera 60%. Ubuhahirane rero ibyo by'ubuhahirane abantu bafite amakuru n'abantu bafite amafaranga ku rwego rwo hejuru, twebwe ducuruza ku rwego ruciriritse, abo turangura nabo naba hano ku Gisenyi, ntabwo bitugora. Uragenda ku Gisenyi ugafata icyo ufata ukakipakira igare ukagenda ukakigeza aho kigeza nta kibazo. Ariko rero n'abari abashoramari bo ku rwego rwo hejuru nabo bafite izo ngaruka zo gukora ibintu hirya no hino. Ubucuruzi bwacu mbere y'uko se kibiza, niba n'abacuruzaga tuvuge wenda ibihumbi ijana mu cyumweru, ubu ndacuruza ibihumbi 40 mu cyumweru. Akazi kasubiye hasi cyane. Murakoze, twagize ingaruka nyinshi cyane. Urebye ukuntu twahahiranaga hagati y'imipaka n'indi, ubu ngubu twagabanutseho nka 80%. Twarahombye pe bishoboka. Abakiriya barabuze, mbese ntiwarebe pe. Nicyo kibazo turi nacyo ubu ngubu, inzara imeze nabi. Ubuhahirane ubu ngubu ntabwo urujya n'uruza bikigenda bitewe n'umupaka wo muri Kongo wafunzwe. Abenshi bajya guhahira muri Kongo ariko ubu ntabwo bigikora, bari mu rugo. Urebye imikorere yarahagaze, abo muri Kongo bazaguhahira inaha n'abinaha bakajyana ibintu muri Kongo bakabyambutsa, ariko ubu ntabwo urujya n'uruza bikigenda neza. Twagize ingaruka z'ubukene, urumva iyo batari guhahirana amafaranga arabura, n'abaturage bakabura amafaranga bakaguma mu rugo. Ubu ni ukudepa ibintu, mbese biraho ngaho, ntabwo turi gukora neza, amafaranga yarabuze. Ubucuruzi nyine ntabwo bwagenda nk'uko bwagendaga lockdown itari yatangira. Nyine tugenda twakira abakiriya umwe kuri umwe. Ingaruka twagiye tugira ni ukubona ibicuruzwa uko dukwiriye kubibona no kubona abakiriya ntabwo bari kuza neza nk'uko baza lockdown idahari. Ingaruka twagize ni nka 50%, uko abagenda batugana ntabwo bose tujya tubabona nk'uko twababonaga mbere. Bakomeza bavuga ko ibijyanye no kurangura muri iki gihe ngo bohereza amafaranga maze bakoherezwa ibicuruzwa, ariko imbogamizi bakoherezwa ibitajyanye n'ibyifuzo byabo kuko baba batigereye aho barangurira. Okay, kurangura aho biri gukunda, turagenda tukarangura tukohereza amafaranga bakatuzanira ibyo kurya byo biraza. Risiki ibaho ni ukohereza amafaranga, wenda ntubone ibyo ushaka kubera ubutari kuri tere, ukapfa kurangura bitewe n'ibyo uzi, ariko ntabwo tugera kuri tere ngo tumenye ibyo dushaka byose. Ingaruka twagize ni izamuka ry'ibiciro ku isoko, kuko imipaka idafunze hari ibicuruzwa byajyaga bituruka hanze tukabibona wenda ku giciro gito, ariko ubungubu made in Rwanda iri kuba ikenewe n'abantu benshi. Ntabwo turi kubona ibicuruzwa uko byakagombye kuboneka, kuko biri guhurirwaho n'abantu benshi, ibyaturukaga mu mahanga byabaye bike. Basoza bavuga ko bifuza ko iki cyorezo cya COVID-19 cyashira, imipaka no guhuza n'utundi turere ubuhahirane bukaba bwakomeza muri rusange. Rero ko mvuga icyifuzo, ndamanza gushimira. Ndashimira Leta yacu y'u Rwanda. Leta ndayishimira ku bintu bitatu. Ndayishimira imbaraga yashize mu kurwanya COVID-19. Ndayishimira imbaraga yashize mu kurwanya COVID-19 muri kano gace duherereyemo, ntitugire abarwayi benshi. Kanongera nkayishimira Leta kuba yarakoze ibishoboka byose, zaba inzego z'ibanze, zaba inzego z'umutekano, inzego zose zirebwa n'ubuzima bw'iki gihugu zigakoresha ibishoboka nka hano ntuye mpereye ku nzego z'ibanze,
nkakubitaho n'ubufasha bwa polisi, nkakubitaho n'ubundi bujyanama n'inzego za gisirikare, bakoze ibishoboka byose bakigisha buri muturage kugira ngo yirinde covid 19, bashishikariza abantu uko bitwara kugira ngo covid 19 idafata intera ikomeye. Icyo akora icyo kintu cya mbere ngomba gushima. Noneho ibindi byo iby'ubucuruzi bwo ntekereza ko covid 19 ni kirabe na tuzasubira bukagenda neza. Byajya bigenda bihura kuko abantu bamwe bambukaga umupaka bakazunguza ibase, ubundi amafaranga babonye bakaza bakaduhahira. Ushaka kubaka kubaka aturutse muri Congo, ariko ubu ngubu kuko bari kwirirwa bakorera mu Rwanda, bamwe n'ubundi bwo ntibanakore neza, bari gucungana n'ibyo kurya, ubundi byo bwubatsi bakaba babiretse. Icyifuzo tugiriwe ubuntu, wenda ubu bwandu bugashira, buri muntu ku giti cye nk'uko bajya bagenda bacuruza nyine bashakisha hirya no hino bakazakatugurira, wenda ubu bwandu bushize imipaka yafungurwa tukongera tugakora neza nk'uko byari bisanzwe. Twagize ingaruka z'ubukene, urumva iyo batari guhahirana amafaranga arabura, n'abaturage bakabura amafaranga bakaguma mu rugo. Ubu ni ukudepa ibintu, mbese biraho ngaho, ntabwo turi gukora neza, amafaranga yarabuze. Okay, kurangura aho biri gukunda, turagenda tukarangura tukohereza amafaranga bakatuzanira ibyo kurya byo biraza. Risiki ibaho ni ukohereza amafaranga, wenda ntubone ibyo ushaka kubera ubutari kuri tere, ukapfa kurangura bitewe n'ibyo uzi, ariko ntabwo tugera kuri tere ngo tumenye ibyo dushaka byose. Icyifuzo ni ugusenga korona yashira, hari ibintu bizaba byahindutse, hari uko byari bimeze mbere byongere bize. Ibi bibaye ubwo inama y'abaminisitiri yanzuraga ku ya kabiri Kamena umwaka 2020 ko akarere ka Rusizi na Rubavu ingendo zohuza n'utundi turere zibujijwe. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV, mu karere ka Rubavu.